Wabonye ko uko umushaka cyane ariko umukobwa we atagushaka? Biratangaje. Umwiruka inyuma, ukamwandikira mbere, ugakora byose uko bishoboka, ariko mu buryo butunguranye akarushaho kukwihorera cyangwa kukwirengagiza, ugatangira kwibaza icyo waba warakoze. Ese ni ibyo wavuze cyangwa ni ibyo utavuze? Ariko ukuri koroshye cyane kurusha uko ubyibwira, kandi nanone kurijimye. Ntabwo yakwirengagije kubera ibyo wakoze, yakwirengagije kubera ibyo yiyumvishijemo. Kandi ibyo yumvise ni uko wari uri kugerageza. Abagabo batekereza ko gukundwa biva mu mbaraga cyangwa mu bikorwa, kurushaho gukora, kurushaho kwiyerekana, kurushaho kwemeza cyangwa kumwemeza. Ariko abagore ntibakururwa n'ibikorwa, bakururwa n'uko utuma biyumva cyangwa icyo bumva. Kandi ibyo ukora bigaragara nk'aho ushaka kuvuga uti: "Ndagukeneye ngo unkunde." Abyiyumvamo niyo utabivuze, kubera ko imbaraga zawe cyangwa ibyo ukora birabigaragaza ko ushaka ko agukunda. Ushobora guhisha amagambo yawe, ushobora no guhindura ijwi ryawe, ariko ntushobora guhindura cyangwa guhisha energy cyangwa ibikorwa byawe icyo bigaragaza, cyangwa imbaraga zawe mu gihe uvuga, mu byo ukora, uko umwitaho n'ibindi byose, cyangwa icyo bita energy mu Cyongereza. Ntibeshya energy. Wabwiwe kumwiruka inyuma, kumwemeza, kumwereka ko umwitayeho, ariko buri ntambwe yose uteye ngo umwemeze ituma arushaho kukwirengagiza, kuko uko urushaho kugerageza gutuma yiyumvamo urukundo niko aguhunga. Iyi si imikino ari gukina, ahubwo imitekerereze yiwe ikeneye gukururana kw'impande zombi, kandi ntibishobora kubaho iyo ari wowe uhora ushaka ngo umunezeze. Gukurura cyangwa gukururwa ni amayobera, ni ukuba utazi ibiri kuba cyangwa ikiri kukubaho. Iyo ugerageje kubigenzura cyangwa gukontorora, ukiruka inyuma y'umukobwa, byose birapfa. Umukuraho amatsiko. Reba neza ubutaha uri kumwe nawe. Nugerageza kumwemeza azatuza, ariko atari mu buryo bwiza. Ni ituze rivuga riti: "Ibi ntibishimishije." Ariko iyo utuje, ugahagarara neza, utagerageza kumwemeza cyangwa kumwirukaho, atangira kwibaza impamvu. Kuki atanyirukaho cyangwa atanyiruka inyuma? Kuki atuje? Ni iki kiri inyuma y'ituze rye? Aho niho kumukurura bitangira. Hari abagabo bamwe uzi, cyangwa ba bagabo uzi batavuga cyane, ntasa neza cyane, ariko iyo yinjiye ikintu kirahinduka cyangwa hari ikintu gihinduka. Umwuka urahinduka w'aho hantu cyangwa uko abantu bameze, imbaraga z'ahantu zirahinduka, abantu baramubona n'iyo atavuga. Si ugukurura gusa, ni ituze. Ituze riva ku mugabo udakeneye kwemeza kugira ngo yumve afite imbaraga. Ntakeneye kwemeza kugira ngo yumve afite imbaraga, ntabikeneye, ntakeneye ko bamubona, ariyizeye. Izo mbaraga zirakurura, kuko iyo uretse kugenzura uko abandi bakubona, uba ubaye cyangwa uba uhaye umwanya abantu wo kukumva. Kandi abagore ntibakururwa n'ibyo babona gusa, bakururwa n'ibyo bumva. Si ugukoresha amagambo make gusa, ni ugutanga ubusobanuro bwinshi no kubaho mu buryo buvuga ngo: "Ndahagije." Kuko umugabo uzi ko ahagije, uyu mugabo ntaba akeneye kugerageza. Urashaka kumenya impamvu kutagerageza gukora? Ni ukubera ko biva mu mahoro. Iyo urekeye kubiruka inyuma, utangira kubakurura. Ntukomeza no gutakaza imbaraga zawe. Atangira gutekereza kuri wowe n'iyo mutari kumwe, atari kubwo cyangwa ku byo wavuze. ahubwo kubera watumye yiyumvamo ikintu. Ntazamenya neza impamvu umukurura, azamenya gusa ko agishaka ibindi cyangwa ashaka ibindi biva kuri wowe. Uku ni ugukurura kudasaba kugerageza. Si ukwigira nk'aho utamwitayeho, ni ukuba ntacyo bigutwaye yagenda cyangwa agahitamo gusigara. Imbaraga zawe cyangwa ibikorwa byawe bivuga biti: "Ntabwo nkeneye ko unyemera, sinshira imbere wowe, nishira imbere." Ibyo ni byo bituma akubaha, akakwibazaho, akumva afite umutekano, akirekura. Rero rekera kwiruka inyuma, reka gutekereza cyane, rekera gushaka gukundwa, kuko buri gihe ubikoze uba wohereza ubutumwa buvuga ngo: "Agaciro kanjye ni wowe." Ariko igihe uretse ibyo, ugasubira mu ituze, hari ikintu gihinduka. Guhubuka kuragabanuka, ibikorwa bigatuza, kandi bwa mbere atangira kukwiyumvamo koko. Ukuri ni uko kuva mbere utari ukwiye kugerageza, wagombaga cyangwa wagombaga kuba wowe ugatuza, kuko gukurura nyako ntigutangira mu gihe yatangiye gukururwa. Bitangira iyo wimenye, ukigirira icyizere, ukaba wowe. Rero rekera kwiruka inyuma y'ibishashi, ba umucyo.